kanyagana na moje ni ubundi kera byari bimeze bitarambira ataba hitinze bari impara ariko nanje nabaga ndi hafa barafatikanyije barandirimbo bakoranye ariko hari ibintu byinshi bagiye bafatikanya hari nibi yajyaga mu bitaramo byabakaririmbamo nkuri uje ubona nkeje ubundi rugero social launching nari impari na performance ndanivumba gize igikorwa akora namufasha nkuko nanjye nkuri cyanjye kansa yidira rero na mico turi hano mu rwego rwo kumutera imbaraga hari ko hari nabandi benshi nuko abayeho guhinduka kwa masaha gato ya mbere wenda amagahunda y'abantu nibihure neza ariko ubundi turafashanya utabona ko dufashanya n'udashaka kubibona gutyo naho ubundi burya abantu bakora umwuga umwe babishaka batabishaka bafite ikintu bagenda bahura uko byagenda kose biba byiza ahubwo yo muvuganye mugahumurongo bwo bufatanye bwanyu Dani bajyaga bakunda kuvuga yuko cyase societe nyarwanda rubuye ibone isura y'umuhanzi abamwe bakabafata nk'abantu bibirara usibye ko wenda ubwo bitangiye no guhinduka bende dushimira mana iki gikorwa Mico the Best atangije kimwe n'ibindi bigenda biba si bigomba guhindura imyumvire y'abantu ku izina umuhanzi mu Rwanda rwose urabyivugiye kubera ko abanyarwanda bamwe na bamwe baba bumva ko kuba umuhanzi ari nko kubura umukoro iyo myumvire irimo kugenda ihinduka kuba umuhanzi atekereza gukora ikintu gifitiye societe umumaro nk'iki ngiki akoresheje imbaraga ze akoresheje ubushobozi bwe bwakabaye bukora n'ibindi bintu ni ntambwe ikomeye bizahindura n'imyumvire y'abantu cyane cyane kubona umuhanzi nk'umuntu w'inzererezi usibye TB hano meca atangiye kurwanya hari n'izindi gahunda za leta zakabaye zirebwaho nk'abahanzi we waruhari nta initiative utahanye uvuga uti nanjye aka kagahunda ubutaha ni njyewe bureya rero imishinga ni ibintu umuntu abahorana ha bundi nta mugabo utagira imishinga ikibi ni ukuyipfana oya nabyo bijya biba ariko ntago nakubwira ngo imishinga mbanye hano n'iyi iyo mvuze imishinga yanjye inshuro nyinshi barayinyishyuza ihita ihinduka ideni unafashe icyemezo cyo kutazongera kubabwira imishinga yanjye gusa ni ikintu cyiza aba yakoze abantu dufata nk'inzererezi cyangwa imburamukoro ku buryo nzi nk'abahanzi bagiye bajya gutereta ahantu nk'abandi bantu basanzwe ariko yahagera ati rishya ntuzaniye kandi ni akazi nk'utundi karishyura tubikora nyine kubwo gushaka amaronko wenda rimwe na rimwe akazamo no kubikunda ariko ntago bivuze ko ari cyo umuntu cyonyine abashobora gukora umuntu abashobora no gukora n'ibindi impamvu rero duhitamo kubikora nuko ari byo tuba tubona twakora neza turasaba abantu banyarwanda muri rusange kutubona nyine nk'abantu basanzwe bashobora kugirira akamaro sosiyete mu buryo busanzwe nk'uko abandi babikora Dani Vumba ubushize yasinye muri Kikasi ndaje nkimubazeho ariko nawe urumwe mu bantu bagendana bya hafi n'aba bahanzi nta rebu ufite team igufasha ariko nta rebu ufite ntiwaba uri mu nzaza gusa ahubwo nayigo ushobora gusanga Kikasi ari yanjye wasanga warakopi Kikasi ni lebo nziza ubwo karakanyuzemo ndabazi ni lebo nziza kandi irabafasha kugira ngo muramubona n'ukuntu batangiye nyine ibikorwa ahantu babahereye murahabona n'ahantu heza banyegere twaganira dasi n'ubundi ari akazi mbega tugiranye ibiganiro byiza ku buryo mugendana birashoboka ko n'ibyo biganiro bishobora kuba bigeze rega n'ubundi bahereye kuri Mico bototera dani nawe baramufata nanjye babona nyine hari igihe kizagera ariko njye ikintu nababwira Kikasi nimutinda gatoya ntibarakuganiriza oya ntabwo baranganiriza nta n'amarenga ubona bica iyo muri kumwe buriya wabona biyacamo imbere kubera nyine bagira ukuntu nubwo bano bantu tugendana tugira ibintu tuvugana none se Dani ugira ngo yasinye mbizi ahubwo nashidutse nkubita aka message ngo ubu rero ngo ndi muri Kikasi mu bwongo gahunda zahindutse hari ibintu rero biberamo imbere uba utahita umenya nibangeraho nzakurabura Dani wasinye muri Kikasi wari umaze imyaka myinshi ukorana umuziki nibaza ko aribwo bwa mbere hari ugiye muri lebo niba ntibeshye ko kuva muri The Brothers nta lebo mwarimu ufite kugeza utangiye kwikorana ubona bizahinduka iki ku muziki wa Dani twigeze kugira aba manager nyuma nyine ntitwumvikana ndetse binshyiramo akantu ko gutuma nzinukwa ndavuga nti nta muntu uzabona nanjye narumiwe ukuntu yemeye gusa wari warumiwe oya yarambwiye ati njye nta muntu wabasha kumanaje hari abantu benshi rero twagiye tukaganira ariko ntitwemeranye nyine imikorere hanyuma Kikasi naje gusanga nyine bo bemeye uburyo twakorana
ibyo rero byabaye byiza kuko buri wese cyashaka yarakibonye aho hantu rero nta mpamvu wakwanga gusinya Bruce Melody ubu ngubu ndabizi neza bamuganirije hari byangombwa yabasaba nabwo ati ndashaka ibindi babimuhaye se kubera icyo atasinye nawe yasinye hari ibyo baguhaye wowe ibyo nasabye barabimpaye ni bi biri muri kontra igihe cyo kuyishyira hanze yose ntabwo kiragera ariko babishyize muri gahunda no kuvuga ngo uyu munsi twaje kuronshinga iyi programme ya TB nyuma yaho ntekereza ko bazabahamagara bakababwira uburyo nasinye neza ni nabwo kontra bimwe na bimwe bizajya hanze ntabwo ntabwo ari byose hari babizwe impande zombi hari ibyo wari wavuze hari ibyo wari umaze kumbwira ko wari wafashe icyemezo uravuga uti nge na Bruce Melody aravuze ngo yari yarumiwe ni iki cyagutsimbuye ukavuga uti nisubiye cyansimbuye nyine nuko ibyo nasabye twabyumvikanye bijyanye n'amafaranga birumvikana bijyanye harayo wahawe mbere urumva hari n'imibereho urumva erega aka kazi dukora karishyura niba akazi dukora kishyura umuntu agashaka ko mugafatanya uko byagenda kose harimo ikintu cy'amafaranga nuvuga ngo na Bruce Melody bayamuhaye yaza ndamuzi ngo erega aka kazi ni akazi n'ubukorana iyo wumvikanye n'umuntu buriya ku kintu mugiye gukorana ukabona ibyo ushaka kugeraho arashaka kugufasha kubigeraho nawe hakaba ari ibyo agushaka wumva watanga murakorana nyine gutera imbere ni gake gake nawe leta yari baramutse bayashyize ku meza niyo taba ari nawe uyashyize nanjye nyashyizeho wahita nawe uyashyizeho twaganira jado wahiba umucitse ubwo yaba yayabuze ni ukuvuga niba ari akazi impamvu ibintu byitwa akazi nuko hari ikintu kiba kivamo ubwo kereka ari ibintu wenda by'ubufasha cyangwa se gufasha imbabare wenda icyo gihe nibwo wenda twavuga ku bintu byo gukorana n'abantu badafite gahunda yo gukora ku mafaranga ariko ubundi aka kazi ni akazi Dani dusoza reka dusoreze ku iki ngiki ni ubuhe butumwa mwaha abanyarwanda muri rusange bijyanye n'uburyo bafata umuziki bijyanye n'iki gikorwa muvuyemo abanyarwanda nkunda kubaha ubutumwa nyine bubakangurira gukunda ibihangano byacu ibihangano by'abanyarwanda badukunde nta handi ubushobozi buzava muri bo kutwereka urukundo rero ni ugushyigikira ibikorwa byacu bagashyigikira ibyo dukora hanyuma natwe ya mibereho nyine duteganya kuvanamo tukayivanamo kandi ikaba myiza kuko ni nacyo tuba duharanira nibwo butumwa iteka mpabanyarwanda Bruce Melody yari abivuze gukunda ibyo dukora ariko bakanakunda umurimo njya mpura n'abantu benshi we Bruce Melody watuhaye ibiki amafaranga aravuna mw'abantu amafaranga aravuna kandi nyine birashoboka kuri buri muntu uko yakora agatera imbere igihe cyose ugihumeka ugitekereza uzacumwe nyine ntagaruka ababona amafaranga baba bakurusha ubushobozi ahubwo nyine baba bakurusha umuhate rero njye nasoza nshishikariza abanyarwanda muri rusange gukunda umurimo nta murimo n'umwe nzi wakora ngo ntumve indirimbo ukawukunda wumva indirimbo zacu ubwo natwe ubuduteje imbere kuzumva gusa biba biduhagije no kuzikunda ndumva ari ibyo murakoze mwakoze mwabagabo abiza amarira aratemba ku maso uhora umbwira yuko nakiguha umwanya iyo nari gushutinga mba ndimo ndarikodinga nabuze ukuntu ngo utacinga